I want you. Jam dizera ko meze neza cyane mwese ni the play show hamwe nitwa Iva Eritier ati hamwe na nawe Jacobine as well nkibisanzwe nawe kimomo wa mama ye kimomo wa umwe ku mubumbe numwe ku mubumbe ngo ni DJ umwe ku mubumbe nitwa DJ Colombe ni team nkuko musanzwe mutumenyere nyine twagarukanye muri the play show tudatinze uko twabahishije ibintu byinshi uyu munsi reka twite twimanukira reka duhere ku makuru uyu munsi meraza kutwihanganira nta documentaire muri buze kubona cyangwa se icyegeranyo ahubwo tugiye guhita tumanukira ku makuru turavuga inkuru yo mu Rwanda twite tuvuga n'inkuru zo mu mahanga ubundi Mureshwa tuzonyine zirabaye inkuru yo mu Rwanda gwemeze ite Inkuru yo mu Rwanda inkuru yo mu Rwanda ni inkuru iri kuvugwa ntabwo abantu benshi bayimenye ariko murabizi ko hano nyine ubundi niho mugomba kujya mumenyera ibintu bishya gusa amakuru mashyashya umuhanzi kazi Marina Marina Deborah kanifate gutya numva iyo nkuru ya Marina urumva ufite amatsiko nyuma ya Dumi byagenze bite nyuma ya Dumi ya kugeza ubu umuhanzi kazi Marina ntabwo ari kuboneka ngira ngo mwese murabizi ko ndo mu gitaramo cya Danny Vumbi yagombaga gupafuminga ariko bikaza kurangira abuze Marina ari mu kato nawe yashyizwe mu kato kubera ibibazo bya covid ubundi iriya nkuru najyaga mbona nabanje kuyumva ngira ngo ni igihuha nyine ibintu bicaho bikiri rumors ariko icyaje kubinyemeza ko bishoboka ko ari ibyo nubwo biriya bintu burya iyo umuntu bamushize mu kato nyine biba ari biri secret ntago bajya batangaza ngo bavuga ngo bamushize mu kato hanga ngo bafatiye hanga ntago bajya bakunda kubivuga gusa icyo twari twiteje kwiteze kuri album launch nziza ya Danny Vumbi twari twiteze ko ariwe munyarwanda kazi cyangwa se umukobwa uzapafominga muri album launch ariko nigeza pafominga ataboneka nyine ni kubera izo mpamvu bivugwa ko Marina yafatiwe ahantu muri house party tujye tubivuga ntitukavuge gusa ngo basohoye indirimbo nziza ngo bakoze ngo video nziza no n'ibindi nabyo reka tujye tubivuga kuko n'abastari n'abahanzi murabakunda muri benshi muba mugomba kumenya ubuzima bwabo uko bumeze Marina bivugwa ko yafatiwe muri house party kandi murabizi ko muri iki gihe ibintu nk'ibyo by'ibirori bihuriza hamwe abantu benshi bitemewe kubera ikibazo cya COVID-19 Marina kimara gufatwa yahise ashyirwa mu kato kugeza ubu ngubu niho ari nabyo byatumye atagaragara muri album launch ya Danny Vumbi dore ko nawe yari yamamajwe iyo niyo nkuru iri kuvugwa kuri Marina usanzwe ubarizwa muri The Man niko biba bimeze rero dushishikariza n'abanyarwanda gukomeza gukurikiza gahunda za leta uko ari bishoboka byose ntaba ari wowe biheraho wanduza cyangwa wandura COVID-19 tugiye mu hanze y'u Rwanda tureta tunyarukira muri USA cyangwa leta zunze ubumwe za Amerika hano ngaho hari abahanzi baba bafite udushya uwo nari ngiye kuvuga nsanze turi umusoreza ariko kuri iyi nkuru murabona hari abantu dukora siporo nkanjye nayo baratebera kwa hari abantu dukora siporo ariko bikajyana nyine n'imyaka yacu kugenda ikura uyu nguyu tugiye kuvuga yakoze siporo cyangwa se asigaye yihatira kujya muri gym tonic cyangwa se gukora siporo iwe mu rugo bamwe bakabifata nka depression wenda kubera ko yabuze umugabo we akavuga ngo kubera iki nyine ari kugarura isura tutari tumumenyereho ya uwo nta wundi ni umuhanzikazi w'icyamamare nimvuga icyamamare ari muri ya kategori ya mbere y'ibyamamare muri muzika hari indirimbo yiwuze kuriri hariyo bita ngo nyambona uririmbira mu mutima my heart will go on n'ibindi nk'ibyo
muhanzi na undi ni Celine Dion muri iyi minsi rero wenda Trésor araza kudufasha shyiraho amafoto hari hashize iminsi bareba ukuntu ameze voilà ateye imuwe ntabwo umucecuru rwose uri mu myaka y'ubukure bwiwe kuri ubu ngubu ari kuvugwaho abafana biwe bari kumubwira ati nyamuneka twagukundaga dukunda ijwi ryawe dukunda kuririmba ariko ibintu wihaye ndi kubona atari byo ebana yakoze ibintu byo kwifotoza ibintu byo kwitera makeup ibintu nyine ibintu nk'ibyo ebana yakoze wa mucecuru yaburekera kabisara aragabanyuka bira nibyo bita kujya kuri taye cyo kuba afite nk'inka buriya nk'ibiro nk'abingaye ni nka vene Nawe makumyabiri uziko n'umwana bayega bafite 15 ntago byabyo rero icyo nicyo yakomeje kugenda avugwaho ariko nyuma arangije avuga you know what umva mumpa amahoro mundeke mbeho ubuzima bwanjye uko mbyifuza uko mbikeneye yes aho ati niko nkeneye kwibona ndi mwiza nkeneye kubona nyine nsuko mbishaka ibyo kungira ngo ngoreke ibyo ngibyo donjane ntago wabikozwa ntagabyumva kandi nanjye nuko ngo Nawe niko meze. Nuko bimeze ahantu mutora twikorera siporo rero mukazanira iby'abashari. Courage. Courage. Yaho rero nuko byifashe kuri Celine Dion urumva ko abafana be ntabwo bari kubyumva kimwe ntabwo bari kubyumva kimwe arakumbwira se ko twagukundaga wari ufite agataye keza wari umeze neza. Umuntu uri mu myaka nk'iyawe. Ufite imyaka nk'iyawe gute wihata ibintu by'amasiporo kugira ngo ungane gutya koko. Ariko warababwira ati ntakundi nyine ibi ni byo nkunze muri ibi bihe ndashaka kubaho gutya. Niko bimeze rero kuri Celine Dion reka tujye twimanukira. Kuyindi nkuru ihita ikurikiraho ni inkuru iri guca tutse twimanukiye tumanuke ubundi kwimanukira bita bagira gutya ugutya no no twimanukiye ngabantu bagufiho bahita uburi hatsi n'ubundi babo babari hasi ariko bahita barambara ubundi bari bitugenda twimanukiye twimanukiye tugenda twimanukiye reka twimanukire ku nkuru ya Kanye West murabizi muri iyi minsi ari mu bantu bifuza aracyifuza cyangwa ari kwifuza kuba yahatanira umwanya w'umukuru w'igihugu ibaza ariko Kanye West abaye perezida wa US Amerika nyuma yuko twagiye tubona cyangwa se twumva uburyo ari inshuti magara ya Donald Trump ngubu wenda bagiye guhatanira kuyobora iki gihugu warashaka kumusimbura arashaka kumusimbura ariko mu minsi ishize agenda avuga ama speech atandukanye agakonvenka abantu ejo bundi ho yari yanariza ibintu byacu tukavuga noneho rero ariko uyu mu president bari abatipe Baz sinzi nimba nabyita gukora hit nimba nabyita iki abyita gutegura mayi baba ategura arategura ubundi West kuba bivuye kuba ari umuraperi ku isi wa mbere ukize cyangwa se ufite amafaranga menshi ubu n'abantu batari babizi ko ubu muri iminsi ariwe uri yaje imbere ya Jay-Z ubwo ari hejuru ya Jay-Z uno mwaka niwe muraperi ufite amafaranga menshi rero ubwo nawe arifuza kuba yahatanira kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko nubwo bimeze gutya hari andi makuru ku ruhande avuga ko ari mu nzira zo gutandukana n'umugore we Kim Kardashian aso uzi ibintu byabaye ibi bintu sinzi uko turi bubyite muri covid byagiye bigaragarwaho ko Kim Kardashian yatangiye kuvuga Kanye West ntago anyitaho ntago amfasha kurera abana ibintu nk'ibyo ngibyo twitinga no kuri IG we Instagram page we yabishyiragaho avuga nge nita kubana ugiye mu bintu byo kuba ari gushaka amafaranga iby'inganda zo byaramutwaye kandi abana atwara ababyaranye abana bamaze kuba abana bane bafitanye n'uyu mugabo ariko ukibaza nyuma yaho haje kugaragaza ubundi buryo byaravuzwe ko bari mu nzira zo gutandukana ati reka wapinge ntago tuzatandukana mu mugabo wanjye ni neza kandi nawe wari wabyivugiye ariko noneho kuri ubu ngubu yaba Kanye West ndetse n'umugore we bose bagize gutya mu minsi ishize bari batwitinze kuri Twitter zabo bavuga ko ibintu bitameze neza ati nge ndumva natandukana nawe kubera ko ashobora kuba yaranciye inyuma na Meek Mill ya urumva Kanye West we aracyatekereza ko Kim Kardashian yamuciye inyuma akaryamana na Meek Mill ariho hantu hari kuva amakimbirane cyangwa kutumvikana neza bafitanye muri iyi minsi biri gutuma bivugwa ko baba bagiye gutandukana nabyo birashoboka banatandukana kuko urumva ubundi hariya barabastari biburaye ukuntu babonye hari ukuntu ashobora kubara akareba bavuga ati rero nimba umugabo wanjye ageze on top mu baraperi bafite amafaranga menshi reka dukore divorce ubundi iriya ko finale tutituye paso ahubwo ngendaza kwemera ikintu wari wavuze ko bashobora kuba bashaka fame kuko nabyo birashoboka
kuko icyo Kim Kardashian we avuga aravuga ati ngewe Kanye West rwose mwabantu mwe muri kumubona agenda yiyamamaza avuga kanarira ari kuri ya muntu afite ikibazo cyo mu mutwe ari indwara yitwa bipolar disorder ifata ku bwonko ituma nyine amaranga mutima ya warenga aturi amugabo niba mutabizi kandi yigeze kubaho bafite umwanya na wabo wa mbere bamufitanye yigeze gufunga ama account yose aragenda ajya mu misozi Tumuntu gawo noneho yasaza ariko Kim arakomeza abana nawe nyine kugira ngo abe fame utwo tuntu tuvugwa wende ibintu cyo kubibona ko bari kugira ngo itangaza makuru nyine riba hanga maso ribagarukeho cyane ubona amajwi yose azayigarurira eh nabyo birashoboka buri barategura se barategura eh nabyo birashoboka uko rero uko byifashe kwa Kanye West na Kim Kardashian ubu ngubu noneho aho bigeze sasa aho iminota igeze ubu ngubu tugiye kubyina trap narindi munzi eh watangiye abantu batazi trap ni injyana ikomoka kuri hip hop ya ubwo gatoya cyangwa iminota aho injyana ikomoka kuri hip hop kaba yara mu bantu basoma cyangwa mu byanditswe ibyo tuzi ibyo dusoma nuko injyana ishobora kuba yaravutse igiye muri leta zunze ubumwe za Amerika mu 1990 niho yatangiye ku ubwo yatangiye kuzamuka cyane ifata urundi rwego kandi ubundi yatangiye abayiririmba bataririmba ngo wumve baririmbye nk'ibintu wenda uzi cyangwa ushobora kumva byatangiye baririmba slang cyane ko ahantu yatangiriye karagace kakorerwagamo akakanatuzamo ibyo byabwenge sofa abantu baho bumvaga ari ibintu nyine bahuriye ku buryo ashobora kuzibiza wabutari uwaho ukavuga eh kugira nk'ahantu ugasanga abajama rwose bari kwiganira slang waba utazi slang ntube wagira n'ikitoramo ni gutyo rero injyana ya trap yaje biririmbira ama slang gusa ariko ubu ngubu aho bigeze namwe murabona ko imaze gufata indi ntera ikomeye cyane murabizi ikintu na nani wacu byarageze bita bijya muri Kenya trap ubu ngubu ariko ikintu kiza numvisemo nuko byavuyemo icyo byabwenge bikaza muri trap y'ikinyarwanda n'ikinyabupfura ntabwo bikiri ngo muri ba bantu bakoreshaga ibyo byabwenge gusa bashaka kuvuga amaslenge byarahindutse ubu byajemo n'ikinyabupfura hajemo na za Kenya trap ubwo nuvuga ngo ni Kenya za slenge bayise babivunjamo Kenya trap baturirimbira ikinyarwanda nyine twumva ni ikinyarwanda kiri mu njyana ya trap so iyo njyana rero niyo tugiye kubyina mu kanya hano turi kumwe n'aba star of the day wacu ni itsinda rimwe mu matsinda nayo atikoraho ari kugenda azamuka abikora neza dore ko ari n'abahanga buriya iyo umuntu abyina anaririmba abare energy bisaba imyuka So itsinda rero turi kumwe uyu munsi ni itsinda ryitwa Byina Trap bararirimba bakanabyina ubu ngubu mukanya wowe ntuje kuri ya screen yawe uraje urebe ko narinde muri warm up ni nawe wumva uri muri gahunda yo kubyina trap wahanga ko ndi yes Ari tukeragiye mfata amakture. Nyereka mu nka dukiye nka tubiri. Aya kabanza batutwereke ho. Wanyine wakoze warm up. Turi kumwe n'abarimu nsebere hane. Reka twatwigishe unsubirishemo banyigishije. Ja reka rero mbabwire ngo tugiye kwakira Byina Trap. Tugiye kuza nyine turi kubyina ama trap nawe nimba aho hantu uri hari ibintu bishobora kumeneka byegeze ku ruhande akameza gashyire ku ruhande ubundi wisanzure ubyine trap dore ko iyo twageze ku wa kane ubundi hari ababyita jandredi ariko bagita jandredi na cyane ko ngubu nta patizi ikibaho aho waba uri hose pfa kuba wumvisha umuziki eba ushobora gukora pati ubundi ta DJ dushyire muri mood ubundi twakire Byina Trap dukuremo ibiki amashati ku ruhande ibiki ubundi twibyinire trap music lombe byoroshye jacopi uracyakomeza kubyina ndapfuye ari abantu ndi kubona ubutumwa bugufi bwayo ati muzi ibyo yamwambijije muzi ibyo nabize mwa bantu mwewe ntabwo yabyoroshye twatangiye tubyina kuko iminsi twe twahariye kubyina trap ntabwo twagize umwanya wo kugira ngo batwibwire reka noneho tubakire ubundi batangiye batwibwira guys twabyinye ubu twamenye uhereye ibumoso bwanjye nari mbizi wari ugiye guheraho Byina Trap Byina Trap babarira Niki wiki Usubira bagombabarira Byina Trap Byina Trap babarira Skishwi
Gina Trap, Haraba artists bench badashobora gutera naga shot like this. Ariko we move on. Abafana cyangwa abababonye bakabakunda babategerezeho iki ni irihe tandukaniro mwe muzanye muri mu njyana ya trap ese muna bifatanye no kuvuga ngo ni trap gusa mukora nta yindi njyana mushobora gukora ikibazo gihari cyo ni trap only gusa umve ngo only umbo isi ya twishimiye turahari kubwira kabisa kandi turi hard turakora nari
Ya wundi kuno bimeze twebwe dufite intego yo gukora umuziki ujya abroad. Uburyo umuntu uri state nabona song yacu azavuga uti these niggas have good work. Yanyeye twebwe tuzadukora video abanyarwanda bata expecting agatu. Ya kuryo tubatora ibintu akibaza se abo bantu wundi sinzi nyine bazajya twibazaho tubibaca ibintu niba byoroshye tudatinze etiye reka turebeho gato cyane ko n'iminota iri kugenda yihuta iminota nk'ibiri babanze barebe iyo ndirimbo munyana baje gupremieringa cyangwa se bazanye uyu munsi niyihe wundi tugaruke tubaza ngo aya mashusho n'amajwi ni ibyanjye kabisa biriya bintu mwanze mumbwire hanyuma tugarukanye n'abandi batatu bandi hari abantu baba batabibonye kuko ngufu ngo bambaye ntabwo nzi kureba ariko muri timu y'abantu batandatu tugarukanye n'abandi batatu nabo batubwire kandi bose baba babizi iriya ndirimbo yakozwe nande amajwi n'amashusho iriya ndirimbo amajwi yakozwe na producer wacu bita Eobeat Eobeat niyo dukoreye amajwi niyo producer wacu twatangiranye icyo dukora neza amashusho akorwa na Sami na Sinta hamwe na Chris Easy iriya creativity cyangwa kuriya mwambaye mwabidizayininze kujya gukorera ahantu mu cyaro ninde wabaye icyo gitekerezo ukuntu bimeze ubundi byina trap ikintu bita creativity nicyo kintu cya mbere kubera ko ikintu twitaho cyane cya mbere tuzirikana ahantu hose ni creativity ubundi ukivuga byina trap ushatse wabureka ibindi wabyina iki ni creativity mbo hanyuma song yacu ntabwo iba igomba gusa n'iya mbere nicyo kintu kiba kiri kabisa bibatwara igihe kingana iki wenda urakomeza unatubwire bibatwara igihe kingana iki kugira ngo mukore indirimbo indirimbo nyinshi zikunda kudufata igihe kinini kuko haba munyana n'amazi niyo mu kwa mbere ariko ntabwo nabo babizi ni indirimbo dufatiraho igihe cyane cyane nk'izizakurikira kuri izi ngizi kandi ikindi tuba dushaka ntabwo ari ukwereka itandukaniro wenda nko ku bandi bahanzi ko nabo ubwabo babyibonera ahubwo ni ukugira ngo indirimbo z'abanyarwanda zibe zagera no hanze nyine ngo bube amazing abantu bakora gutya muri iki gihugu n'abanyarwanda babona nyine tuba tubona ko bitandukanye keza karivugira kamwe k'amatsiko yagira ku bantu bakora trap kuki abantu baririmba trap mu soundinga kimwe musa nk'aba flowinga kimwe ni kubera iki mujyana nuko ukora ibintu byenda gusa ubundi aba ari injyana imwe ubundi nicyo kintu cya mbere ugomba kumva nuko ari injyana imwe gusa nyine ntabwo amajwi aba ari kimwe ushobora kugenda mu njyana imwe ariko amajwi ntabwo ari kimwe haba harimo n'utuntu tw'umwihariko twa buri muntu harimo abakora nk'utuntu kumva nk'utuntu twa kinyarwanda nk'utwo mwagiye mwumvamo gusa ariko injyana aba ari imwe tu gusa creativity zitandukanye nshakaga creativity ari bitroy niyo ujya uvuga ngo indirimbo uzumva itarimo ngo shwiririra ubona azaba ari byina trap ikintu tuzumvamo twavuga niyo waba utarayumva iyo ndirimbo twumva ngo iyi ni byina trap kwa kantu ka slang twebe ukuntu twimanukira tuvuga ati itsi byina cora oji funga inkongi gato funga inkongi tugetrebe gutya ahantu byavuye twebwe turi mu bantu bakoze icyo bita gusafaringa kugira twinjiye muri ibintu turimo haba kuva aho twavuye n'aho tugeze ubu hanyuma hari sitire twagomba gukoresha twahuriye nk'ahantu twagiye byatari twarushye nk'aho twagiye ahantu yafunze inkongi mwakoze cyane mwakoze kuza mwakoze kubana natwe kuri BTN indirimbo munyana ba premierinze tuzakomeza kuyireba kuri BTN n'undi munsi na nyuma y'ikiganiro iraza gucaho uzakomeza mwirebe hanyuma byina trap reka tubifurize amahirwe n'imigisha no gukomeza gutera imbere hanyuma buri munsi and then next time wenda ubwo bazaza kutubwira ibintu byinshi ko bafite story nyinshi nabyumvise umwanya uraho tuganire mu day story buri muri segonda rimwe rimwe ijambo rimwe ry'isegonda kuba ukunzi banyu tuhita tugenda oji nyiratifunga inkongi gato ukora subscribe inkongi gato uhita ukora subscribe ukurikiyeho biteni turabakunda itsinda abwira abantu bose bakunda njyina nshobora kugira ngo badukunde kugira ngo twemere ibintu batarabona
Fungi Gato, gato. So, guys, thank you so much. Ego. See you next time. Kumunsi wezo na wenda gushimie. Kumunsi wezo. Na tuzaba tumanuka. Interview. Hey! Hey.